nubwo yari Imana yahindutse umuntu mugaragu w'imbata kugira ngo atucungure nubwo yari Imana yahindutse umuntu mugaragu w'imbata kugira ngo atucungure nubwo yari Imana yahindutse umuntu mugaragu w'imbata kugira ngo atucungure narukundo rurutako yashanja kuwe kubwanjye agakiza karutako Yesu yankijije narukundo rurutako yashanja kuwe kubwanjye nawe nagakiza karutako Yesu yankijije Kundo ruru tako Yeshe raguwe kuganye Naga kiza karu tako Yesu yangishije Nugo yari mana Yahidu tse umunu Zaririmba kusuka kwe n'impamvu yo kwizera kwanjye na Yesu umucunguzi Wibaza, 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 urira cyane
No gisezerano jayo.